Yes, reka nkusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambukano umunsi ku munsi. Twizere ko umeze neza, niba utameze neza kandi wihangane muri ubu buzima niko bigenda. Ntabwo bisobanuye ko niba uyu munsi byanze ejo bitazakunda. Turacyari ku cyumweru rero, rwose ku cyumweru abari wa munsi abantu bose baba bagiye bagize gutya bakaruhuka. Sibye nyine nkatwe tuba tuvuga tuti kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru sport update breaking news na handi muzajya muzisanga. Uyu munsi rero twibanze ku busesenguzi cyane cyane ku kunenga, bamwe bati gutya na gutya sibyo, abandi bati nibyo, ariko mba mfite uburyo mbyumva, nawe ubufite uburyo ubyumva. Nitwa Jean Bosco Abayisenga rero aha ni kuri Irisa TV. Twizere ko aho dukurikiye uherereye hose umeze neza, twizere ko uri amahoro, twizere ko Imana yagiye mu byawe. Niba itabigiyemo ukaba utabibonye, si uko itabigiyemo ahubwo ni uko utabashije kubibona igihe ntabwo cyari cyagira. Burya ngo iby'Imana bigira igihe. Komeza wihangane, uri mu majyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba, ndetse kandi abari mu mujyi wa Kigali, abantu mudukurikira muri mu bihugu bitandukanye bindi birimo Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibihugu birimo nk'Ubufaransa, Belgique, ibihugu byo muri Afrika birimo Mozambique, Zambia, Guinea ndetse n'ibindi bitandukanye birimo ibya hano hafi duturanye. Mu Burundi abantu ba Tanzania nabo tubasuze badukurikiye ari benshi, by'umwihariko kandi abantu mudukurikiye muri hano hakurya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nubwo mujya mugira gutya mukagira gutya, ariko Ewan hari abantu benshi bariyo benshi tuzacu badukurikira umunsi ku munsi, bakunda ibiganiro byacu, badukurikira kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru. Abo bose tubashimire. Mwibutse ko niba utarakora subscribe ushobora kuyikora kugira ngo tujye tubana buri munsi, ushobora kuyikora tukajya tubana buri munsi buri munsi. Ni mu gihe ushobora gukanda like, share ndetse na comment, ibyo ngibyo nabyo aba ari inkunga ikomeye uba uduteye. Dore ko mu bantu 100,000 tugomba kuba dufite byibuze mu kwezi kwa 9 ugomba kuba urimo. Icyo rero ushobora kumenya, icyo ushobora kumenya mu byo tugiye kugaruka, ariko mbere yaho kanda kuri link hasi kuri titre, hasi ya titre, maze tujye tubana umunsi ku munsi. So rero mu byo tugiye kuba tugarukaho ni byinshi cyane, by'umwihariko turacyari Dar es Salaam, cyangwa se turacyari kugaruka kuri ku byabereye i Dar es Salaam kuri Benjamin Mkapa Stadium. Ni stade iyo kuri rwose stade nkuru ya Tanzania, aho ekipe ya APR yari yakiriwe na ekipe ya Simba Sport Club. Iyi kipe yatsinzwe ibitego bibiri ku busa, banayirase penalty. Ibyo ntago ari byo turi kugarukaho, ahubwo twafashe igihe tugenda kuri step by step. Mu kanya kashize mu kiganiro cyabanje twagarutse ku kijyanye n'umutoza Darikonovic, kuri inshuro ntago ari cyo tugiye kugarukaho. Noneho tugiye kugaruka kuri performance z'abakinnyi. Ese koko usibye kuba Darikonovic twamunenze, tumunenga uburyo ahagarika abakinnyi, tumunenga uburyo nyine filozofize uburyo afunga ikibuga cye, uburyo aba yabipanze, usibye ibyo byose hari ikindi twamushima? Ntacyo. Ibyo byo twabibonye tubona ko nabyo, ariko se abakinnyi bo ari gukinisha, bo bari kuyiherevo, bo twizere ko ari level yo hejuru, noneho tukaba turi kumushinja kutagira umusaruro ukomeye imbere y'amayikipe atandukanye. Njyewe sindi kubivugira ku mukino wa Simba Sport Club, oya, ndi kuvuga muri rusange. Njye ndi kugaruka kuri game zose muri rusange, sindi kugaruka kuri Simba. Simba ni ekipe ikomeye, ni ekipe imaze igihe yitegura, ni ekipe iba yarateguye ibintu byayo bitandukanye n'amayikipe yo mu Rwanda. Wenda njyewe icyo ndi kugarukaho cyane hanini, ahanini njye ikintu ndi kushaka kwibandaho, ese uretse kuba ari Simba, ekipe ya Red Arrows, ekipe za Sport Club Villa, ama ekipe nka Singida twabonye nyine, ni ekipe ya APR FC yasohotse mu itsinda, ariko nyine ukareba amakipe byari kumwe ukabona ni ama ekipe atabuja. Wajya kureba ukareba kimwe cya kabiri bahuye na Al Hilal Omdurman, yego tuzi ko ikomeye, ariko iri muri Tanzania kubera ibibazo by'umutekano. Ni ekipe itari gukina shampiyona mu buryo buhoraho, banayikina nibabyizere. Ni ekipe Al Hilal Omdurman iri gutegurira ibintu byayo muri Tanzania, iri mu buhungiro. So ni ekipe nubwo yego ikomeye, ariko ntabwo ari ekipe yo kwitegwaho ibintu bihambaye, kuko niba uri kwitegurira cyangwa se ibintu byawe uri kubikorera mu buhungiro, ntabwo twakwizera ko ibintu biri bugende neza. Byumvikane ko nyine ntabwo ari ekipe ikomeye, ntabwo ari ekipe
y'igitangaza cyane ku buryo twavuga ngo APR FC yakoze ibintu bya danje kuba yarabashije gutsinda iyi equipe. Ahubwo njyewe icyo ndi gushaka kugarukaho abo ayo ma equipe yose ko wenda yego iyo ari Hilario Mudimani yari ikomeye, ariko se iyitwa Red Arrows yari ikomeye? Oya, tukareba bakinnyi equipe ya APR FC ifite ninde mukinnyi kwakabaye kuba kwitega ko yaza guhangana na ekipe ya Simba. Wenda ibyo umutoza tubiveho, umutoza namuvuyeho, noneho tujye kubakinnyi. Icyambere umunyezamu Pavel Nzira ndamugarukaho, ngiye ngunda no kumugarukaho. Pavel Nzira ntago ari umunyezamu mwiza kuri calibre ya ekipe ya APR ishaka kujya gukina amatsinda, ishaka guhura n'ama ekipe ya Pyramid Azam FC. Ni Pavel Nzira ushobora kuba mwiza ku rwego rwo mu Rwanda, ariko utaba mwiza ku ruhando nyafurika. Ati kubera iki? Ni Pavel Nzira uzagutabara yego ahantu ubona ko yego, ariko hahandi umukeneye cyane Pavel Nzira akagutungura ukabona akoze ama ereri atari ngombwa. Kubera ko aba hari utuntu yagiye akora mu mukino, ntago ibyo bintu tubasha kubibona ngo tubisesengure, kubera ko nyine hari aho yaba yagiye yitwara neza, ariko nyine Pavel Nzira ni umunyezamu mwiza ku rwego rusanzwe. Okay, usibye experience ya Pavel Nzira, ariko ufite Pavel Nzira mwizamu ukagira uwitwa Ishimwe Jean Pierre mwizamu, abo ni abantu babiri waba ufite badatandukanye cyane na hamwe baba batandukanye. Usibye izina ryo kuvuga ngo ni Pavel Nzira umunyakongo Brazzaville, umukinnyi wa ekipe y'igihugu ya Congo Brazza, ariko ngira ngo ibi bintu ni nabyo byigeze kuba kuri Ntwari Fiacre ubwo yari muri ekipe ya APR. Ekipe ya APR yaramurebaga ikabona n'umukinnyi utari ku rwego rw'uko bari bagiye kumugira umunyezamu wa gatatu, bamutiza muri ekipe ya Marine ahitaza muri AS Kigali, arabuja ahita yerekeza muri South Africa, ubaka kanyari muri Kaizer Chiefs. Nibyo byagiye biba ku banyezamu banda Ishimwe Jean Luc Bakame. Uyu ngo yajya kujya muri Rayon Sports, twabonaga ko Ndori byatangiye kumunanira, ariko bekomeza kwizera cyane Ndori kurenza uko banatekereza kuri Ndayishimiye Eric Bakame. Ni ekipe ya APR FC mwizamu ikunda kugira ikintu cyitwa instability. Nukwa ngo iyo ufite instability mwizamu, nta nubwo ekipe yawe yagirite yakomera. Ndakubwiza ukuri ko ekipe ya Manchester City ikomeye ifite uwitwa Ederson Moraes. Ekipe ya Real Madrid nubwo umunyezamu wayo yavunitse, ariko Thibaut Courtois iramufite, n'umunyezamu ukomeye kandi uri top class. Ekipe ya Arsenal kugira ngo yitware neza naho igeze ibihageze, byasebye gufata risk barekura uwita bicaza uwo bita Aaron Ramsdale, bazana David Raya azitaza abo umunyezamu wa sezo mu Bwongereza. Urumva ekipe zose zitwara nabi, uzajya kureba urebe ziba zifite ikibazo cy'abazamu. Ndaguha urugero, ekipe ya Manchester United umwaka ushize bagiye bayinenga cyane, abantu benshi bakayinenga, ariko nujya kuyireba imyanya bayinenze cyane ni côté defensive, cyane cyane umunyezamu Andre Onana, cyane cyane mu mikino ya UEFA Champions League. Nujya kureba ekipe ya ama ekipe agiye akomeye, ekipe ya Bayern Munich ikomera kubera ko yagize Manuel Neuer igihe kinini. Na kipe yigeze ikomera idafite umuzamu. Uwitwa Pavel Nzira ni umunyezamu mwiza, ariko ku rwego rusanzwe ekipe ya APR, inama yanjye nifata umwanya igirira icyizere uwitwa Ishimwe Jean Pierre azafata izamu rye. Ni umusore ufite detente nziza, ni umusore ufite igihagararo cyiza, ni umusore uzi gukuramo imipira y'imiterekano, ni umusore uzi ubwenge. Yego, ama ereri ku munyezamu gitangira niyabura yagiye ayakora, ariko ntago cyari igihe cyo kumukura mu izamu ngo ugiye kuzana Pavel Nzira. Ntago nekereza ko APR yari ifite ikibazo mu izamu kurenza uko yajya gushaka rutayizamu nimero mwiza, nimero 9 mwiza uraza akaterekamo ibitego. Ntago ariko mbitekereza. Uwitwa Ishimwe Jean Pierre nafata izamu rye. Iyo ni inenge ya mbere. Okay, Pavel Nzira ni mwiza, akakanye ni wa musimbuzi, ariko niba yongera umubare w'abanyamahanga kandi na difference azakora kuri Ishimwe Jean Pierre. Pavel Nzira ni umunyezamu mwiza ukora save nziza, ariko namunenze umunsi bateraga penalty 10 akabura nimwe akuramo. Namunenze inshuro nyinshi
reba ejo bundi ejo bakina ikipe ya Simba ibitego byose yatsinzwe habe na reaction y'umunyezamu ukomeye byibuze ngakore Prade yange yange ahagaze ibitego bibiri byose bijemo ni ikintu ubona ko nubwo abantu bamwe na bamwe bari kugica ku ruhande ni ekipe ya APR nubwo turi kuvuga ngo umutoza twamugarutseho ariko n'abakinnyi ba ekipe ya APR nibo akakanya ndi kugarukaho uwitwa Pavenzira ni umukinnyi mwiza ni umunyezamu mwiza abantu mu nyumve ariko naga ari top class ni umunyezamu ari middle class ni umunyezamu usanzwe ni umunyezamu ibyo yakina ishimwe Jean Pierre azakabikina icyuho ni kigaragara uko niko kuri aramutse agiriwe ikizere nk'icyo yagiriwe Pavenzira twamubonye muri championship ishize akora amakosa menshi akagirirwa ikizere akajya awukina ni mu gihe umwana w'umunyarwanda akora ikosa rimwe kabiri agahita kurwa mu kibuga ngo kubera ko ari umunyarwanda ariko Pavenzira kubera ko ngo ari umunyamahanga umunyezamu wa Congo Brazza ni Congo Brazza yihese Congo Brazza naga ari igihugu gikomeye yakiniye ayahe ma ekipa akomeye umunyezamu ukomeye cyane uri top class umunyezamu kinira ibihugu bikomeye hey Pavenzira ni mwiza ariko bisanzwe tujye muri defense chimira imana Yunus ndetse nuwitwa Nijena Crema ni top class player ariko chimira imana Yunus na nubara cyagendera kuri Nijena Crema no kuvuga ngo ni umukinyi ugikeneye kubwirizwa kora iki iyatabwirijwe abari guhuzagurika uwo si umukinnyi ekipe ya APR ikeneye kubanzamo ni umukinnyi mwiza ukuraho imipira muremure cyane cyane imipira y'imiterekano ni umukinnyi mwiza ariko utazi guhagarara utazi kumarika abakinnyi ntagazi kumarika umukinnyi umwataka icyo nacyo abari ikibazo Ariyum Swani waguriwe iki kari cyo nongera ngagaruka kumutoza Ariyum wamuguriye iki wamukize mu kibuga akabafata ritme ko twabonye ko nshimira imana Yunus twatangiye tumunenga muri sezi ishize na nubu ngubu tukaba turi kubona urwego yitwa nshimira imana Yunus mushyire mu kibuga ariko atari umukinnyi ngenderwaho uwamaze kuba ku bubiri cyangwa se duo igaragaza ko uwitwa Crema ndetse na Crema ndetse nyine n'uyu nguyu nshimira imana Yunus wamaze kububakira duo kandi wakabaye uri gushyiramo Ariyum akabamenyerana na Nije na Crema byiringiro Gilbert twarabivuze twongera tunabisubiramo twabiririmbye inshuro zirenze 10 byiringiro Gilbert sumukinyi top class numukinyi uri kuzamuka neza umukinyi uzi guhagarara neza numukinyi udakora amakosa menshi mu kibuga ariko nanone sumukinyi wo kuvuga ngazajya guhangana na Azamu na Pyramide ibyo twarabibonye Azamu twabonye jiri gukinana na Yespor mwabonye umupira itera abakinyi bayo bo kumande turabazi twarababonye abakinnyi b'impande zabo impande zayo ni nazo zikora ntago nzi nibi iyi kipe uyu mukinnyi Feitoto naramuka agiye guca ku ruhande rwa Byiringiro Gilbert ntago mbona Byiringiro Gilbert kuri experience nye ikizamugonga si karite ikizamugonga ni experience njyewe uyu simunenga karite ahubwo ndamunenga experience ndamunenga icyitwa experience ikindi kandi ubwo njye nakomeje mu kibuga hagati mbabarira Darkonovice uwitwa Ruboneka Jean Bosco ni mwiza ariko nubwo ari mwiza kose ni mwiza yego ariko si mwiza cyane mu gukina imipira yijyana imbere ni mwiza cyane mu kuba nyine yagufasha cyane cyane mu buryo bw'ubutabazi no mukinyi ukunda kuza gukinira inyuma ikindi ni Ruboneka Jean Bosco ufite karite yuko nyine nawe yifitemo ubukapitene kubera n'igihe abamaze muri ekipe ni Ruboneka Jean Bosco umukinnyi wa ekipe y'igihugu amavubi ako ka experience kagakonta ari nayo mpamvu mbona ko adakwiye kubura mu kibuga cya APR ariko akaba afite undi mukinnyi utari umukaseri bagomba gufatanya ari mu kibuga hagati igihe bitari ibyo ntago bizigira bikunda bisobanuye iki mu kibuga hagati sindi bubona umukinnyi wo mu kibuga hagati afite ikibazo nta kibazo kirimo ahubwo ikibazo cyo ni cyakindi cy'umutoza uraza akazana uwitwa Dauda Youssef ukamushyira mu kibuga hagati ukamushyiranamo na Ruboneka Jean Bosco na niyi bizira madane usanzwe udafite karite y'abamediate ese urabizi kuri gukinana na uri gukinisha barutayizamu basa nkaho badashoboye cyane warangiza ugashyiramo abamediate bakeye abo barutayizamu badashoboye ninde uzabaha imipira uri gukina na playmaker typically
kuko nibizi Ramadan si playmaker n'umukinnyi uburi mu kibuga nk'umuwinga ariko bahaye role yo gukina nka playmaker no kuvuga uzajya wirwanaho icyabakora abari kugenda arekura amabombe biragoye kuzabona nibizi Ramadan afata baraka bayayiranse kuri byiringi kuri mugisha Gilbert cyangwa ingayiranse kuri ugejo hakinagara mine ba ntagari uwo si Ramadan ntagari Ramadan tuzi ushobora gufata baro agacenga akako nuko ngo Ramadan ni mwiza ku rwego rwe ni mwiza ku byo bamushyiriyemo ntacyo ndi kumunenga ariko kuri role yakabaye akina nuko baba bamushyize ku 10 ni mubi ni mwiza individualite ku giti cye tekiniste yiwe uburyo ashoboye ibyo akina nibyo byiza ariko si ibyo gukina kuri nimero 10 si ibyo kuba playmaker si ibyo guheka ikipe ndajya ngo mubwire ngo playmaker ni umukinnyi ubuhetse iki ikipe ariko uyu witwa uyu musore witwa rwose cyane cyane uyu bita nibizi Ramadan n'umukinnyi mwiza wa gukinira kuva ku minota 70 ukaba wamusimbuza nyine akazamo ku minota 70 akaza gatanga ibisubizo kubera ko n'umukinnyi utera amashoti ari cadre cyangwa se wenda ugakuramo umwe mu bawinga ukaba wamushyiramo urugero wafashe nka winga imwe aho kugira ngo ushyiremo uyu muzungu wafata winga imwe igahishyiramo mugisha Gilbert yindi wingu kayishyiraho ni ibizi Ramadan turabizi cyane muri AS Kigali ni nayo mpamvu Apple yamumenye imugura ari umuwinga ntago yamuguza ari playmaker twamubonye ari playmaker muri APR ariko turareba ibisubizo atanga ni ibisubizo byo kwirwanaho nyine tukabona ubuhanga bwe tukabona ko ari cyashoboye ariko nyine yahengetswe mu kibuga hagati ikosa no mutoza ikosa sabakinye kuko abakinye arabafite afite abakinye babikina buriya aho kugira ngo umukinishe uziko akinisha bakaseri babiri washaka kugashyiramo Dawuda ndetse na Tadeo Ruwanga bikitwa kuri ku defend hey kugira ngo byibuze mu kibuga habe huzuye wenda tubyite ko wa defense hey ibi byose rega kutuzuza mu kibuga hagati nibyo biri kuza guhindukiza aba defense tukaza tukabapima tukareba urwego rwabo nibyo biri gutuma tuza tukabona uwitwa Nshimimana Yunus hari level atarageraho n'umukinnyi wazamutse mu buryo bwihuse cyane waje agahita yinjira mu equipe ya APR equipe kandi iri gukina imikino mpuzamahanga yego uko niko kuri Nshimimana Yunus muri Sekafa yakoze amakosa abiri ari cadre girango na penalty batewe kuri finali ni uwitwa Nshimimana Yunus wayikoze Nshimimana Yunus kuri iriya baro Dawuda yagiye kwataka agakoresha penalty ku mugoro wa wejo ni baro yashoboraga kujya kwataka iyaza gukomunikana ni nubitwa ni Jena Crema nuko ngo numukinnyi kubera ko yamaze kwimenyaho karite yuko nyine ari ukwahuranya ari ibintu by'ibishoti niko nyine akina akoresha physique cyane kurenza technique kubera ko yamaze kubimenya asigagira akantu ko kwitinya ko kuvuga ngo mbe samfoti none simbe mekanike uko kwitinya bigatuma rimwe na rimwe equipe adversaire iza ikisanga muri box ari yonyine we yagiye ngo gufunga hepfunga yagiye gufata undi mukino kandi ubundi mu defense ni bo mukinya amaze kwinjira muri box wihunga mwatabye uhunga mutarinjira muri box ariko igiye mwamaze kwinjira muri box mwegere abakinyi b'imbere rero Victor Mbaoma mbabarira uwo bwa uzibwirira umutoza uti shyiramo Mamadusi ndebe ukuntu akina ubundi ngiye nsoke mbanze nicare nige wa mugani wa Skyto nicare nige nuze ndebe uko abandi bakina umupira ndebe uko abandi bataga kuko niba uri Victor Mbaoma ukabutakura movement ebyiri muri defense mu minota 87-70 uba wahawe ukabutakura movement ebyiri muri defense adversaire movement ebyiri ngo kereye occasion yawe ku giti cyawe cyangwa se byibuze banaguhereze baro ukore ikintu kigaragaza kuri rutayizamu kuri equipe nka Simba ibyo bintu ntago buzabikora kuri equipe ya Pyramide ntago buzabikora kuri Pyramide icyo nicyo cyambere uyu mutoza uyu musore Victor Mbaoma akwiye kwibwira akwiye kongera imbaraga akibwiza ukuri ibitari ibyo equipe ya Rayon Sport muraza guhangana nayo kuko ni equipe ifite abasore ntago ari abahanga cyane ariko ni abahigi equipe ya APR ikintu kiri kuyica ntago abakinyi bayisatirira bose ari abahigi ni mugisha Gilbert mwiza kuri baro ubwo niwe ngezeho ariko what is his final decision niki kindi agiye gukora ni iyi final decision agiye gukora ni icyo agiye gukora nyine agiye gukoresha iyo baro at the end of time afashe baro ariko at the end of time ayiteye hanze ateye igisantere kirenze izamu si wa muntu uratera santere ikeba si wa muntu ufite ishoti riri cadre muri make sinzi karite ye
karite ya mugisha Gilbert n'ugupenetragus n'ugucenga n'ukuvuduka n'umuvuduko akihuta yego baraka nayo batanga akayirukanga n'ukajya ngo okazi igiye kuba nziza warebe ikintu akoze bwa nyuma akoresheje iyo okazio ugahita wifata ku myanya ndangakumiko yitwa mugisha Gilbert. Ramine ba nje nago ndaza kumurenganya ubwo ngeze ku rundi ruhande Ramine ba singaza kumurenganya ikosa nawe ndaza kurikira ku mutoza we kubera ko Ramine ba numukinyu kina nimero 10 ibaze ufite Ramine ba ushobora gukina nimero 10 ufite nibizi Ramadan ushobora gukina nimero 7 ahubwo ufashe Ramine ba umujyanye kuri 7 nibizi Ramadan umuzanye ku 10 iri ni ikosa ry'umutoza sinarishyira ku kumukinyira Mine ba ikindi wenda we niwe ma niye match ya mbere yarabashije gukina abanjemo yewe ni nayo yarabashije gukandagira mu mwambaro wa APRL yambaye visit Rwanda rwose ari igende chimaka mwambaro mwiza cyane ndi kunenga ariko reka nsoze nchima APRL saga neza APRL rero mbasabe equipe ekipe ya APR mukora ikintu cy'ubutwari mutegure umunsi witwa APR Day cyangwa se APR Day he APR Day kugira ngo byibuze imaka zicike nuko ngo iyo iyo tuvuze ngo n'uguca imaka Rayon Sport ikora ibintu ukabona ko nyine nubwo rimwe na rimwe byanga ariko ukabona ko biri top class so na APR ikeneye igikorwa nk'ikingi nawe numva ko Rayon Sport ngo yakusanyije arenga miliyoni 72 mu gikorwa cyeje so na amafaranga menshi ha ubwo wenda na yagiye aca ku ruhande hirya no hino nago twayavuze turavuga kuri stade ejo nyine muri ya event ha ubwo rero na APR mugire ibyo mukosoraho rwose mugire ibyo murebaho ngaye nguko mubyo narimbashije kugarukaho ibyo nibyo narimbashije kugarukaho ariko rwose APR mumbabarire mukore ibintu kinyamwuga mukore niba mushaka kubaka ekipe ikomeye mwigendera kuko umuntu yaje akavuga kanenga nabi akanenga abakinyi banyu abatoza banyu ngo mube nk'abafana ahubwo murebe ese koko ibyo abantu babavugaho nibyo cyangwa sibyo. So iyi ni Irisa TV kora subscribe kugirango tujye tubana umunsi ku munsi mu makuru n'ibiganiro bitambukano ni gatatu ku munsi byo byumumaze kubimenyera mu gitondo saa 6 nimugoroba hanyuma rero ushobora gukanda kuri link irasi ya titre ugahita winjira ku rubuga rwa WhatsApp ahariho abantu benshi cyane bahura bakaganira by'umwihariko baganira sporo ngaye nguko reka mushimire niba waramaze gukora subscribe niba utarayikora kandi urasabwa kuyikora nshimire cyane umuntu witwa Jean Damascene uherereye mu gihugu cya Canada unyandikiye live akakanya ambwira ati mbashije gukurikirira ikiganiro cyawe cyabanje cy'umutoza wa APR FC Darikonovic ati mu byukuri analyse zawe cyangwa se your analysis rwose ni nziza cyane mushimire cyane ko udukurikira hanyuma nawe utarabasha kujya udukurikira iki nicyo giye kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi nitwa Jean Bosco Bayisenga ndagushimiye cyane.